kuba afite problem ya network ukaba muri iki gihe cyo turimo ahantu hadafite network na gake ku simu baya bante ko bari kubonabona ubwo baduhaye gutuma bari kutugira ngo nyabona muje kutuvugira kubera turi kubonabona ino ta network y'isimu ihari nta communication kandi uzi umuntu utafite communication urabo udafite n'ubuzima nyi none kama ndi gusaba abantu ngo wankire yo bampe ubushobozi bwabo nshoboye kubavugira kuko yutumye member of parliament abagagiye kukuvugira abagagiye kukurwanira abagagiye mu offices zitandukanye kugira ngo kurwanire kandi turi gutambura nabwo muri zo sub county na ngama village gatandukanye twabonye ibibazo by'amazi abantu nta mazi bafite kugira ngo umuntu azagere kubona amazi no kumanza yatambura urugendo rurerure urugendo rurerure kandi dufite ba member of parliament koko ba member of parliament aribo bafite kuturwanaho bakagenda bagahaguruka buri kanya kugira ngo gisoro gene ku mapu gisoro bayivugeho ariko ni twewe tufite ba member of parliament bajya kwicarira mu matebe gusa bakarinda za allowance tukagira ibibazo by'amazi tukagira ibibazo by'amashanyarazi uko tawambirana n'ubu district nka gisoro ibuze ariho ahantu hamashanyarazi gatari koko kandi nubwo gabaga ariho isente zo kugira ngo uzakuriraga amashanyarazi mu nzu yawe ni nyinshi cyane kandi ba MPs bacu bashaka mu parliament babivugeho ntibabirwanire so bampaye ubushobozi bwabo bakankora member of parliament nzagerageza ukuntu nshoboye kugira ngo tuzane abantu bo kudutraininga baje mu byaro kwigisha abantu ukuntu ba saving amazi bakoresha system y'uvera ukuntu twashyiraho boreholes n'ukuntu twa advocate twavugira abafumbira n'abafumbira kazi n'abakimbire kugira ngo tubone amazi gagere buri hamwe hose ikindi ubukene muri Kisoro burarenze cyane cyane ugiye kureba abacuruzi abacuruzi bari kubonabona uri kureba boda ya Kongo bagiye barakinga kandi Kongo abacuruzi bavaga Kongo bakaza bakagura ino ibintu bakabyinjira mu Kongo abacuruzi bamaraga ka wiki imwe bakaja Kampala bagiye gukora iki mu shopping ariko ubu na meza atatu yarashyira bicaye basinzire mu maduka yabo none iki kiri kwereka yuko tudafite abantu bo kuturwanira none niba bari kuvuga ngo hari intambara muri Congo kubera iki government itavayo ikareba ukuntu yatuyamba nanga ko bari mu East African Community kubera iki badafatikanya kugira ngo barebe ukuntu bakora iki batuyamba uri kureba izindi borders zegereye kandi aho bafite nabwo ni intambara ukareba nka aregu yegereye Sudan bafite intambara ariko borders ziri open ugiye kureba Arua izo borders zirafunguwe ugiye abantu customers babo gisoro iteye imbere kubera iki ahandi hose borders ziba zikinguye maze hano ntibaturwanire kureba ngo natwe duteye imbere tubonye amajyambere muri gisoro n'ibintu byinshi muzi yuko turi kubonabona muri gisoro kandi tukaba twifuza umuntu wo kutuvugira president yavuze kuri tourism road nanjye nazivuzeho bazi turaganyije muri 2006 na n'ubu so uko president Museveni ari kuzi yo niho bagize ngo bareka bakoremo gake maze agira abone anyureho twe buri gihe turi kunyura ahantu hari nabwo baturaganyije yuko bahinda kuduha John Calvin Institute mu memory ya John Kale bashyizeho ibuye mu 2017 ariko na n'ubu ibyo buye nkuko ubishatse nta wanaribona kandi nta sign iri kwereka yuko bakoze iki yuko biteguye kuzabikoraho ishize mumpaye ubushobozi bwanyu
suis encore un membre parlementaire. Nzagerageza ukuntu nshoboye mbavugire mbarwanire mpagarire buri kanya mu parliament floor mvuge nje mu ma office gatandukanye mbavugire ndebe ngo iyi institute igeze muri cyo amadwariro ugiye kureba amadwariro gacu ukareba ukuntu amadagara bari kumaza bakwandikira cyangwa njye njye kugura mu pharmacy njye njye kugura mu kliniki abagore ababyeyi bagiye kubyara ibyo kwifashisha ibya maternity ntabyo nukumaza bakwandikira njye njye paga bibiri ubu ni bitanu bitandatu umunyu gwabaga 200 ubu niki ni 1000 so meaning turi kwishura umusoro ariko ngo umusoro ntaguru kugaruka mu bantu kandi kugira ngo gudufashe twenka gisoro kubera iki tutabona durashira bimujejo ahandi ngiye kuvuga ku bintu byo tutabonye nka parish mode je kuvuga nka parish mode bagiye barasosora abenshi tababonye kuri yo parish mode izo senti ntabazi bonye hagiye barasosora udashyize mise ente kugira ngo uzazibone ntawe akazibonye kandi ubuze ku byanshuza kugira ngo uzabone umurimo zifite umubyeyi wawe udafite umurima ngo azagurishe umurima umunyaho byawe n'ibiro none twirwaneho nkurubyiruje meseji aravuga ati mbese ibyo byose byivuze barabyumvise bati kandi ni byiza ariko none nigakora icyo kikuzakoresha ko kugira ngo ibintu byananiye abandi wewe ubishitse yes uko tunavuze na ni ukuvuga nyine kuko nyine murebye aba member of parliament we dufite abenshi ntabavuga mu buryo bwa parliament abenshi ntabavuga no mu ma committee abenshi bagabihoreye imyaka itanu igashya gushira bihoreye so ngewe mu pari ubushobozi bwanyu nzabavugira nzabarwanira nzakora ukuntu nshoboye kugera hose mpagere hose mvuge ngende ndavuga tanzaruha kubavugira hano undi ati agahe kuri mwaka iyi by election atigiye kujana igihe gikeya ati none mako gahindakeya ibyo uzabigeraho yego tuzagerageza uko dushoboye ni agahe gake ariko ijwi iyo uvuze ijwi igeraga kure so mvuze ntari ukuvuga ngo ntabaryumva by that nubwo haba igihe gito ariko bazanye Okay, urakoze.
Urakoze cyane amajwi ya Honorable Butana urayumvise yaravuze ngo urakoze cyane. So urakoze ku bwa magambo kandi ndi ba National Unity Platform. Uzaba kiriho. Nawe ugeze kwiyamamazaho ariko kandi muri gushadika ubungubu bwo kugira ngo tumenye intebe y'abagore. Ese intebe y'abagore akaba ari kumushadika ariko mu kumushadika kugira ngo ndamanza na groupe yacu tuva muzi twese twakuze gisoro bavuga ngo NR mu bayiturije na kwijana twakuze ababyeyi bacu bayiturije na kwijana sukubesha ako tugeza turakura tuja mu mashuri dutangira primary tuja mu senior tugira kuja mu university dushaka ko kwigira muri gisoro university ndakigira he bidusaba kuja Kampala abandi baje za Kabare gutyo incuti kugera Kampala wifuza gupangisha inzu inzu wendi ya makeya wipangisha ibitwaro 20 mu mwanya wa kabiri gutaha mu rugo wifuza kugura ibyo kurya uri Kampala kwa nta wakwitwa ibimoni ngo bivana bimare isemesta ya mezi 5 ukibirye byaba byarabuze ugura ibyo kurya ugura sukari ugura ubigura Kampala mu mwanya wagateje wa mucuruzi imbere wa hano gisoro ibyo bitubera ikibazo turibaza ariko gisoro ni ukubera iki ko dutura mu 70% bagura bavuga ngo bamuturi 100% kuri indi twikata tabe university kataduhaye bataduha ubufasha nk'ubwo dusanga iyo za Kampala twe twakoze iki ahubwo nge ni gutekereza ni uyu muntu wo dufasha tukamubura rwose Kampala yakayivanya iyiri akayizana gisoro kubera ari twe tumugirira neza ariko yahise atekereza ati nzi ko natekereje ko ati ni babandi batanga 100% nirirwa mbishyirayo ntabishyirayo bazaguma barakora iki barandura 100% kurindi umutware ese kubu mbese uvuze uti government ntayibatse university kubatswe nk'umuntu we ayubatse umuntu akayubaka ku giti cye zazimbizo bita private aho ngaho yo ntabyaba ari iterambere ntabyagenda fite muri make icyo nakivugaho urabona private ishuri ryo ni rya private riba rihenze cyane gusumba ukuntu amashuri ya government ayishyuze cyane cyane urabona amashuri ya government badushariraho kubera umusoro tuba twishyuye ubuhereza buri bwiza n'ibintu byo bubaka ubuhereza buba buraho waboneye gusumba amashuri ya private ntabwo kera tukiri batoya twumvaga bari abantu bari kuvuga ngo bigiraga mutorere musinye mutorere yari ya government na n'ubu iracyari ya government ariko iyi leta yaraje irayigwisha abantu bavaga za Buganda bakaza kwigira no gusoma